iyo umukobwa akijya mu mihango iyo umukobwa akijya mu mihango bahita bafata akanya bakamushyira mu rugo bakamushyira mu nzu bagatangira kumwigisha uko bafata neza umugabo bakabimwigisha niwo muco nyine umukobwa wagiye mu mihango bwa mbere bagahita bamwigisha uko agomba gushimisha umugabo ku buryo rwose niabana bari mu nzira iyo bari mu nzira bagenda imibyinire ububona ko ari ibintu byose byerekeza ku bintu by'imibonano mpuzabitsina iyo umudamu agira amavangingo bavuga ko atera umwaku bavuga ko atera umwaku ku buryo bimuviramo no kuba yakwirukanwa mu rugo no muri bya bindi abarangizi babereka babereka uburyo ushobora kunywa imiti cyangwa bakabereka imiti ya karite nyine banywa noneho igakamura umubiri ku buryo ugiye kubonana n'umugabo nyine abari buse nta ubwo nyine abantu bakuru nyine murabyumva ku buryo nta kantu na gatoya gashobora kumvikanisha ko hari na sinye ayo mavangingo nuko bimeze iyo rero babonye uyafite habaho guteranya imiryango abakurikiye inyanja TV muri aka kanya ndabasuhuje mbifurije kugubwa neza mu byukuri reka mbabwire ko mbakunda kandi ndabazirikana mbahoza ku mutima kandi namwe nizere ko mudukunda cyane kuko murabitugaragariza cyane rero uyu munsi ikiganiro mbafitiye ni ikiganiro kitari buze gutinda ariko nanone ni ikiganiro gikubiyemo ibintu abantu benshi bagiye bambwira ngo nzabakorereho ikiganiro rero nabashije kubyegeranya kugira ngo mu byukuri abantu mbamara amatsiko ku byo bagiye bambwira bati se ko wagiye muri Zambia ukagerayo ese dufite amatsiko yo kumenya icyo gihugu ubundi kimeze gute icyo gihugu ubundi abaturage baho bameze bate mbese muri rusange rero nkanjye nagerageje gukusanya bimwe nabonye muri iki gihugu ibyinshi ni byagiye bintungura cyane kuko mu byukuri iki gihugu cya Zambia kiri muri Afrika y'Amajyepfo kandi noneho imibereho y'abaturage bo muri Afrika y'Amajyepfo itandukanye cyane n'imibereho y'abaturage bo muri Afrika y'Iburasirazuba rero ibintu byinshi byagiye bintangaza ni byinshi cyane ariko hari reka mpere ku cyambere cyantangaje mbere yo nkigera muri iki gihugu I'm coming mu byukuri ikintu cyantangaje nkigera muri iki gihugu natunguwe no gusanga abaturage benshi bo muri iki gihugu baba batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi abantu benshi baza kuba mu migi ariko ugasanga bakoresha amafaranga barahaha ibintu byinshi bitandukanye ariko wajya kugereranya n'imikorere yabo ugasanga imikorere yabo bo iri hasi cyane ariko ukibaza ukuntu babaho ugasanga umuntu wese biramutangaje ariko naje gusanga baba bafite imirima kubera ko nyine bakora ubuhinzi cyane umuntu abafite imisozi cyangwa se afite ubutaka bunini akagenda agahinga iwabo mu cyaro niba ahinze ibigori niba ahinze ubunyobwa niba ahinze ibishyimbo noneho nyuma akazasarura kubera ko iki gihugu cya Zambia ni igihugu cyera cyane ku rwego rwo hejuru yamara kugurisha ya myaka ye agahita abona amafaranga azamutunga ku buryo ubona umuntu ahaha agura ibyo agura yambara ariko bikaba bigoye kuba wamubona ari gukora abenshi na business rwose ntibayishobore ariko agakomeza akabaho
Ya. Icyo rero ni ikintu cya mbere cya nabonye cyankoze ku mutima cyane. Rero bitandukanye n'iwacu burya iwacu abenshi bakunda barya ari uko bakoze. Ikindi nanone ibintu byinshi bikunda kuva mu bindi bihugu. Urugero usanga nk'ibigori ukabona bivuye muri Tanzania, ariko noneho muri Zambia ho byinshi ibintu byinshi byinshi nibo babyihingira. Kandi noneho ikintu kiba gitangaje, buri kintu kiboneka ku mwero wacyo. Urugero nk'ibijumba, ibijumba biboneka rimwe mu mwaka hagati yo mu kwezi kwa gatanu kugera nko mu kwezi kwa karindwi kwa munani gutyo, bigahita birangira bikazongera kugaruka muri ya mezi n'ubundi. Ikindi kintu rero cyantangaje muri iki gihugu cya Zambia, abantu baho bashaka bakiri batoya cyane ku buryo njye byangoye no kubyumva. Ugasanga umwana afite imyaka 14 ariko ugasanga ashatse umugabo, agashaka umugabo kandi n'imiryango ikabyemera. Icyo ubusabwa ni ukuvuga ngo niba ushatse umukobwa waho baguca amafaranga. Ayo mafaranga rero iyo wemeye kuyatanga rwose umukobwa uramujyana mukabana. Nta byo kuvuga ngo imyaka runaka. Yego, hari itegeko rihana abantu umuntu ushobora guhura n'umukobwa cyangwa se ushobora kuryamana n'umukobwa uri munsi y'imyaka 18, ariko iyo urebye mu mibereho y'abaturage b'inaha ntago bikunda kubaho cyane. Nyine iyo bibaye bo bahita bavuga bati turaguca aya mafaranga wayemera rwose ukajyana umukobwa. Aho rero nanone byarantangaje kuba igihe ya mafaranga baguciye yabuze, rero wa mukobwa wabo baramusubirana. Niyo mpamvu usanga nko mu rugo rw'umuntu w'Umuzambiya usanga harimo abantu benshi. N'urugero wenda niba yarabyaye abana batatu bose bakabyara, usanga bose baba mu rugo rumwe, usanga baba mu rugo rumwe kandi bakabaho neza nta kibazo bakabana. Gusa ko nanone nabonye usanga urugo niba ari umuryango ugasanga rubamo umugabo n'umugore, rubamo nyina w'umusore cyangwa se babyara b'umugore, ku buryo usanga umuryango umwe wenda niba ari umugore n'umugabo n'abana batatu ariko ugasanga baba muri urwo rugo ari abantu 10. Ni ibintu biba bitangaje cyane, ariko biraba rwose ugasanga abantu 10 baba mu nzu imwe. Icyo ni ikintu rero kiba gitangaje hano muri Zambia. Ariko hari ikindi kintu nanone nabonye gishobora kuba gituma abantu bo muri iki gihugu cya Zambia bashaka bakiri batoya, ni imibereho cyangwa se umuco w'igihugu nyirizina. Ni ukuvuga ngo nkurikije n'ibyo nagiye nganira n'abanyagihugu, bagiye bambwira ko iyo umukobwa akijya mu mihango, iyo umukobwa akijya mu mihango bahita bafata akanya bakamushyira mu rugo, bakamushyira mu nzu, bagatangira kumwigisha uko bafata neza umugabo, bakabimwigisha. Ni wo muco nyine, umukobwa wagiye mu mihango bwa mbere bagahita bamwigisha uko agomba gushimisha umugabo, ku buryo rwose n'iyo abana bari mu nzira, iyo bari mu nzira bagenda, imibyinire, uba ubona ko ari ibintu byose byerekeza ku bintu by'imibonano mpuzabitsina. Ku buryo ahanini rwose usanga abantu b'inaha imibonano mpuzabitsina bayikora mbese ku rugero rudashobora kwiyumvisha. Nkatwe rero tuba tubayeho tuzi ko ibyo bintu ari icyaha, cyangwa se iyo ubikoze utarakura iba ari nka sakirirego, inahaho ntago ariko biba bimeze. Ntago ariko biba bimeze. Nicyo rero naketse yuko gishobora kuba
kibatera gushaka bakiri batoya. Yeah. Rero hari ikindi kintu noneho cyantangaje muri iki gihugu. Iki gihugu bagira uburyo bwo gukora ubukwe bubiri. Bagira icyo bita kirangamuriro. Nkuvuga ngo kirangamuriro ni uburyo bakoramo ubukwe buri traditionnel. Kandi noneho icyo kirangamuriro ni umuco w'umwihariko w'Abazambiya badasangiye n'ikindi gihugu, nta nubwo ushobora kubishaka ku mbuga nkoranyambaga ahantu ahariho hose ngo upfe kubibona, kubera ko ibikorerwa muri icyo kirangamuriro nta muntu uba wemerewe gufata telefone, nta n'umugabo uba wemerewe kuhagera, kereka abagore gusa babigenza bate. Rero aba hari abadamu nyine urumva iyo ufite amakuru nk'ayo ngayo asa naho ateye amatsiko, ugerageza kwinjirira abantu nyine ukababaza se bigenda gute. Ni ukuvuga ngo muri bwa buryo nababwiye umwana yigishwa gukora uburyo ashobora gushimisha umugabo, urumva arabikurana agahura n'abantu. Rero yajya gushaka umugabo agahura n'abitwa abarangizi. Abarangizi ni abantu bakwigisha noneho nyirizina iyo ugiye kubaka urugo uko ugomba kubikora. Uburyo ugomba kuryamana n'umugabo, uburyo ugomba kumwitaho mu rugo, ndetse n'imibanire yo mu rugo muri rusange n'umugabo. Rero hari abantu barabishyura ukagenda akakwigisha akagutraininga ku rwego rwo hejuru, niho ukajya gushaka umugabo ibyo bintu bizi. Rero mu kirangamuriro abagore barahura bakavuza ingoma, bafite uburyo bavuza ingoma za gakondo bakabyina, noneho buri mudamu uwo ari we wese akagenda ajya mu ruziga yerekana uburyo abikorera umugabo we, uburyo iyo baryamye uko babigenza. Ya ubwo urumva ni seremoni, buri wese akerekana uko abigenza, uko bikora, uburyo mu buriri nyine abigenzereza umugabo we. Byarangira noneho wa muntu nawe ugiye gushaka nawe akaza kujyamo akerekana ibyo yakuye kuri ba barangizi, noneho ibyo nawe bamweretse bakareba ko nawe ajye gushimisha uwa mugabo we neza. Ubwo rero iyo ibyo birangiye umugabo rero uzamushaka bari hafi bahita bamuzana bakamushyikiriza umugeni we bigahita birangira. Ubwo rero ni ubukwe bwa mbere bukorwa. Ubwo ni ubukwe buri taradisiyoneri bukorwa, ariko nagerageje gushakisha ahantu hose ntago bijya biba uploaded ahantu aho ariho hose nyine ku ma internet ngo ube wabona video y'intuza y'ubwo bukwe buri taradisiyoneri bw'ikirangamuriro. Ikindi rero nabonye gitangaje tukiri kuri ku buryo bw'imibanire nyine y'ingo, ikintu mbese cyanteye amatsiko cyane cyangwa se nkibazaho ku rwego rwo hejuru, reka mbivuge nyine nk'umunyarwanda. Twebwe ubundi iwacu bavuga ko umudamu mwiza ari umudamu ugira amavangingo, munyihanganire nkoresheje iyo mvugo, ni mvugo isanzwe ariko nyine nyikoresheje kugira ngo mbashe kumvikanisha icyo nshaka kuvuga. Iwacu abadamu b'iwacu dusanzwe tuzi ko umudamu mwiza ari umudamu ugira amavangingo, ni nka wo muco mu by'ukuri, ku buryo nk'umuntu utayagira kera bajyaga bamuhemba amazina, ubu bwo ntago mbizi, harimo amazina nka Mukagatare n'ibindi. Hano muri iki gihugu rero cya Zambia ntago ariko bimeze. Iyo umudamu agira amavangingo bavuga ko atera umwaku, ku buryo bimuviramo no kuba yakwirukanwa mu rugo. No muri bya bindi abarangizi babereka, babereka uburyo ushobora kunywa imiti cyangwa bakabereka imiti ya karite nyine banywa, noneho igakamura umubiri
ku buryo ugiye kubonana n'umugabo nyine abari buse nta ubwo nyine abantu bakuru nyine murabyumva ku buryo nta kantu na gatoya gashobora kumvikanisha ko hari na sinye yayo mavangingo nuko bimeze iyo rero babonye uyafite habaho guteranya imiryango bakaganira bakavuga bati uyu mugore mwaduhaye atera umwako agira amavangingo ntago tumushaka ariko mbere yuko bigera mu miryango urumva haba harabayeho kuganiriza inshuti cyangwa se nabandi badamu bamubwira bati ibyo bintu ntibibaho ufite uburwayi nywa imiti imeze gutya nyine ibintu byose bishobora gutuma umubiri wiyikamura ku buryo ubwo umugore mwiza ubugezweho muri Zambia nyine wa muntu uvuga ati mfite umugore mwiza ni wa mugore nyine ibyo bintu ndaza kubyongorera Emma Corodine niwe azabimvugira ariko umugore mwiza ni wa mugore nyine udafite akantu na gatoya kerekeranye nayo mavangingo kandi ni wo muco wabo kandi rwose barabyishimira nkuko natwe kera wajyaga kumva ngo kwa kanaka hari umukobwa ni mukagatare naho nyine umudamu ugira ayo mavangingo bamuha inkwenene ahantu hose yatambuka bakagenda bavuga ati dore ni cyakindi kimeze gutya ni cyakindi kimeze gutya urumva uwo muco uratangaje nabyo ni ibintu rero byantangaje muri iki gihugu cya Zambia so ikindi kintu rero cyantangaje muri uyu muco wa Zambia abazambia ni abantu batagira ubusambo ku buryo biba bigoye ko ushobora kumusaba ikintu ngo akikwime haba ibyo kurya cyangwa se n'ibindi mu muco wabo nyine baratanga ukabona bagira urugwiro bo rero ahantu bakunda kubabarira kubabara hari igihe nk'umuzambia yinjira nko ku muntu ufite ubucuruzi yahagera akaza akagusaba akavuga ati wambabariye ukampa nk'ikintu cyo kunywa urumva umucuruzi ntagashobora guhita yumva ibyo bintu byo kuvuga ngo ngiye guha umuntu wenda agafanta k'ubuntu kandi naje nje gucuruza kandi ubona ari umugabo ari umuntu w'umugabo cyangwa se ari umuntu ubona ufite amaboko iyo byanze rero abifata nkasakirirego ababona ari nk'ibintu bidasanzwe niyo mpamvu abantu benshi bakunda kuvuga ngo abanyamahanga bakorera muri iki gihugu bakunda kubita ibisambo cyane kuko nyine ntago babaha kandi ko kuba wumva bifite ishingiro ntago waba wabyutse ugiye ku kazi ugiye gushaka amafaranga nurangiza umuntu aze ubona afite amaboko akubwira ati none wampaye icyo kintu rero nacyo kiba gitangaje abazambia bo baratanga iyo urugero ugiye nko kugura ikigori ku muhanda biroroshye ko ushobora kubwira umuntu ngo wenda ukagura ibigori bibiri warangiza ukamubwira uti none se wanyongeje wampayeho inyongezo rwose arayiguha rwose cyangwa waba ugiye nko kugura ibintu kabone nubwo waba ugiye nko kurangura ibintu uwo muntu afite bosi ariko ukaburaho amafaranga make ukamubwira uti mpe mpako ndagusabye rwose arabyemera ukabona nta mutima mubi ariko nubwo batanga bakunda amafaranga kandi bagakunda n'ibintu by'ubuntu ku rwego ruri hejuru ku buryo iyo utabazi mu buryo bwabo bwo gushaka amafaranga kubera n'uburyo bakunda ibintu navuga by'ubuntu wenda reka tuvuge nk'iyo wagize kese ishobora kukujyana mu rukiko noneho ukiyambaza roya ugashaka
umuntu uzakuburanira abenshi abaroya benshi ahita avuga ati nongeye nariye ukimuha amafaranga cyangwa se mukimara kumvikana amasezerano yamaze kumva ibyo bakurega cyangwa se nibyo uzaburana akora uko ashoboye ku buryo agomba guhita ashaka wa muntu noneho muhanganye iyo rero amaze kumugeraho akazi kaba kabonetse ahita amubwira ati wowe nzabigenza gutya nzabigenza gutya nzabigenza gutya akamuha amafaranga rimwe ugasanga uratsinzwe nta kandi wari uri mukuri hejuru y'icyo kintu urumva ni ikintu gitangaje cyane ku kintu cy'ubunyangamugayo ubunyangamugayo buba buri hasi cyane ku rwego ruri hejuru biba bigoye kubyumva ubunyangamugayo buba hasi cyangwa se kuba wakumvikana n'umuzambia mukavuga muti duhanye iyi gahunda biba bigoye ko ashobora kuyubahiriza bigoye ko ashobora kuyubahiriza mu gihe twebwe mu mibereho yacu wumva ko niba wagiye inama n'umuntu cyangwa se wasezeranye n'umuntu icyo mwasezeranye kigomba kuba cyangwa se kitaba akaba ari impamvu idasanzwe yabaye nkuko twajyaga tubivuga no mu migani tuvuga tuti aho abagabo basezeraniye ni naho bahurira ya ubwo rero nyaboneka mukomeze muryoherwa ariko utarakora subscribe ayikore ubundi nzajya nkomeza mbagezeho n'ibindi kubera ko hari ibintu byinshi abantu bagiye bansaba ko nzagenda mbaganiriraho bitandukanye harimo no wango reka mbanze mbasetse hari akantu numvise muri Malawi kuri polisi yo muri Malawi uburyo umupolisi wo muri Malawi ajya mu muhanda ajya gukontrola ibinyabiziga ariko ugasanga yambaye inifomu ari kurya ikigori cyangwa se ugasanga ari kugenda mu nzira ajya guhagarika ibintu ibinyabiziga ari kurya igisheke cyangwa se ari guhekenya umwumbati inaha imyumbati ntago bakunda kuyiteka haba hano muri Zambia ndetse no muri Malawi imyumbati ntago bakunda kuyiteka ahubwo bagenda bayikatamo uduce duce bakayihekenya ari mibisi naho umupolisi akaza kukwaka ibyangombwa wenda guhagaritse mu muhanda ariko akaba yambaye inifomu ari no guhekenya imyumbati urumva icyo kintu ni ikintu wumva no mu matwi yawe ugahita wumva rwose ko ari ikintu kidasanzwe kandi noneho naha muri Zambia naho rwose birahaba umupolisi ashobora kugufatira mu muhanda agasanga ufite ibyangombwa byose ariko agahita akubwira ati none se uragenda nta n'amazi umpaye ngayo nguko rero hari ikindi kintu gikunda kugora abacuruzi bakorera ubucuruzi muri iki gihugu cya Zambia ikintu cyitwa amadeni mu by'ukuri muri Zambia haba amadeni cyane ku buryo ideni niyo ugiye kuri regera umuntu kuri polisi rwose ntago bagufata nk'umunyacyaha rwa ngo umuntu uburyo abantu binaha bahahamo araza akaba umukiriya wawe yarangiza yaguca urwaho wamukopa ikintu cy'amafaranga icumi amafaranga icumi rero sinzi ukuntu nayagereranya iwacu ubu ni nk'amafaranga nka 600 ariko urumva ko icumi nyine aba ari inote y'icumi yakuguriraga ibintu by'amafaranga menshi ariko wamukopa biba birangiye ntagongera kumubona niba ahita yimuka niba ahita ajya hehe ntiwamenya noneho iyo amaze kukwikopeshaho akanahindura inzira ajya ku wundi muntu mushyashya akagenda akamugurira nawe mpaka kugera igihe azamukopa iyo rero ba bantu bose amaze kubazengereza amaze kubarangiza nta muntu ukimukopa agaruka hahandi wawe kubera ko nyine abavuga ati uyu muntu ashobora kuba yarabyibagiwe
ariko iyo urebye ukuntu ukopa umuntu kandi ikintu nyine cyamake mbese gukorera business muri iki gihugu ibanga riba ririmwe kudakopa umuntu iyo umukopye ubumwirukanye mu gihe twebwe wacu iyo ukopye umuntu ubusa naho ufasha umukiriya kugira ngo ajye ahora aza kukugurira kuko umukopi igihe byanze wenda igihe nta mafaranga afite yayabona akakwishyura ya hano rero biba bitandukanye ibanga rya business nuko udashobora na rimwe gukopa umuntu iyo umukopye nyine urumva ubu buzi ntama n'ibyuma ubuzi ntama n'ibyuma kandi muri ibyo bintu byose navuze nababwiye ibintu byinshi bitandukanye ku baturage binaha ariko hari ikintu nakunze mba numva nshobora no kugira inama n'abantu b'iwacu bakajya bagishyiraho umutima abantu binaha muri Zambia bafata igitenge nk'ikintu gikomeye cyane ku buryo bajya bagira n'umunsi mukuru w'igitenge mbese ugasanga buri muntu wese yambaye igitenge mu rugo rero nko mu rugo ntago ushobora kubura umuntu w'inkumi ngube nta gitenge wambaye ndetse no mu nzira usanga abantu iyo bagenda bamuvinga buri muntu wese n'igitenge wese n'igitenge ku buryo nk'umuzambiya arakubwira ati mu rukiko ntago ushobora kwinjira wambaye nk'ipantaro cyangwa se wambaye ikindi kintu ubugomba kwambara igitenge igitenge bagifata nk'icyubahiro cy'umugore buri mugore uwo ari we wese abagomba kuba yambara igitenge kabone niyo ibindi bintu ushobora kubikora hirya byandi by'izindi ngeso nagiye mvuga bakunda ku wenda nk'ibintu by'imibonano mpuzabitsina n'iki ukagenda ukabikorera iyo hirya ariko igitenge buri muntu uwo ari we wese yari kugenda mu nzira mu by'ukuri ubona ari ibintu bitangaje buri muntu wese n'igitenge buriya twebwe biba bigoye kuba nta nubwo byapfa kubaho ukabona umukobwa wenda avuye iwabo agiye kugura nk'ikintu mu mujyi akagenda yambaye igitenge agatega imodoka yambaye igitenge ntago bishoboka hano ho rero nuko biba bimeze ntago ushobora kujya gutabara ugiye ku kiriyo ntago ushobora kujyayo wambaye ipantaro uri umukobwa oya ubugomba kuba wambaye igitenge icyo kintu rero naragikunze ku rwego rwo hejuru ku buryo mba numva rwose nanjye bashiki banjye nzajya mbabwira bajye bambara ibitenge kuko nyine babifata nk'icyubahiro cy'umugore nta mugore ugomba kubaho nta gitenge cyangwa se nta n'umwana w'inkumi ubugomba niba papa we atashye avuye ku kazi nguze kureba papa we muri salo wambaye ijipo ntago bibaho abagomba kuza yambaye igitenge uko byagenda kose ikindi rero nakunze muri iki gihugu bagira ibyo kurya noneho bakunda gukora mu buryo bwabo bwa traditionnel ku buryo ubona iki gihugu nubwo hari umuco umwe n'umwe utajya uhaba ariko noneho bagira ibyo kurya bo bakora ubwabo urugero hari nk'ibyo kurya byitwa kikanda wavuga ko ari nk'umutsima wa iyo nabirebye ubona bisa n'umutsima w'amasaka ariko babikora mu bunyobwa hari n'ibindi bavangamo nyine bakavangamo n'icyo cyatsi cyitwa ngo kikanda ku buryo bagenda bajya nyine ku muhanda ukabona ko ni ikintu umuzambiya wese aba arya nyine kiri taradisiyoneri bakagira n'ikindi bita kibwantu ni ikintu banywa ni barabinywa ubundi kiba kimeze nk'igikoma nkatwe abantu b'iwacu bakunda kucyanga cyane ubona nyine ari nk'igikoma bafata ibigori hari uburyo babiteka bakabikora nk'igikoma ariko noneho bakongeramo imizi y'igiti byitwa ndayibagiwe iyo mizi ukuntu yitwa mu kindi kiganiro wenda nshobora kuzaba nayibutse nkayibabwira noneho kikitwa kibwantu icyo giti cyitwa munkoyo ni imizi y'igiti yitwa munkoyo
noneho iyo bayivanzemo rero kitwa kibwantu noneho kuri wa munsi mukuru nababwiye ukunda kuba w'igitenge aba ari umunsi w'igitenge bakanywa n'icyo kibwantu cyangwa se munkoyo barangiza bakarya na kikanda urumva ko navuga ko ari nk'ikese navuga ko harere nk'umuganura kuko babizihiza uwo munsi w'igitenge cyabo banizihiza banarya bananywa nyine ikikanda na n'ikibwantu ya mu byukuri kuyavuga suko yamara nari nababwiye ko iki kiganiro kitari butinde ariko noneho niba hari ibyo nibagiwe mu bantu bazakurikira iki kiganiro bashobora kunyandikira muri comment bakaba banyungura ibitekerezo kuko urumva hari ibintu byinshi ntarabona ariko nzabibona rero mushobora kunyungura ibindi bitekerezo cyangwa se niba mwumva hari nibindi nshobora kuzabaganirizaho rwose ndahari nta kibazo niba utarakora subscribe uyikore ubundi wampa comment ukanyandikira ubundi tukajya dukomeza kuryoherwa n'ibiganiro bizajya bica hano kuri Inyanja TV ya mbere yuko rero nsoza nahoze nkunda kuvuga ikintu cya subscribe hari abantu benshi umuntu abwira gukora subscribe cyangwa se gukora share cyangwa se gukora like cyangwa se gukora comment ugasanga bamwe ntibabyumva neza bavuga bati ariko se impamvu yabyo ni iyihe ariko burya ni ibintu by'ingirakamaro cyane iyo ushaka gushyigikira channel icya mbere iyo ukoze subscribe umubare w'abantu bakurikira ya channel urazamuka icya kabiri iyo ukanze like uko abantu benshi bakanda like YouTube yubwayo ibona ko ya video iri gushakwa n'abantu benshi cyangwa se iri gukurikirwa n'abantu benshi bityo igakomeza kuyisangiza abantu benshi byihuse icyo rero ni cyo like iba imaze comment rero nayo iyo uburyo utanga igitekerezo cyawe muri comment bijyana na like YouTube ibona ko ya video abantu benshi bari kuyikurikira kandi bari kuyitangaho ibitekerezo bigatuma rero ya video izamuka vuba ikindi rero gukora share byo ni bisanzwe nta nubwo ari ni ibintu biba biremereye cyane bituma nabyo abantu benshi babona ya video n'urugero niba hari umuntu ushaka kuzaza muri iki gihugu cya Zambia ushobora kumubwira uti mbere yuko uza muri iki gihugu wagakwiriye kubanza kumenya nk'ibi bintu uburyo abaturage babaho n'ibindi ukayimusangiza no kuvuga ngo niba video uyisangije abantu batanu urumva ko umubare w'abantu bayikurikira ugenda uzamuka kandi urumva ubushyigikiye cano kandi ni ibintu bidasaba ni ibintu ubundi bikorwa mu masegonda kandi ni ibintu biba bitaremereye niyo mpamvu rero abantu mudukurikira kuri ibi biganiro byacu ku Nyanja TV ndabashishikariza rwose kudushyigikira mugasharinga ibiganiro tubaha cyangwa se waba unakeneye ko nawe twakuganiriza watwandikira muri comment cyangwa se ukanampamagara kuri 0977-222-800 ubundi rwose nkagusura tukaganira cyangwa se nawe ukansura ni ibintu byoroshye murakoze rero reka mbifurize gukomeza kugubwa neza murakoze cyane.